Muri iki kiganiro tugiye kwibanda kuri gahunda yo kwigaragaza ku bushake. Guhera ku itariki 22 z'ukwezi kwa gatatu muri uyu mwaka wa 2024, Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi yafunguye amahirwe adapfa kuboneka ku bantu ku giti cyabo, amasosiyete n'imiryango idaharanira inyungu yo kugaragaza ku bushake imisoro itaramenyekanishijwe ntinishyurwe mbere ya 2023. Inyungu aba bafite muri uku kwigaragaza ku bushake ni ugukurirwaho ibihano n'amande bagombaga kuzishyura. Ubundi gahunda yo kwigaragaza ku bushake, kugira ngo tuyumve neza, nuko tubanza kumva ko abasora bashobora kugenzurwa n'ikigo cy'imisoro n'amahoro, kugira ngo barebe niba imisoro yaramenyekanishijwe ikanishyurwa nk'uko bikwiriye. Iyo rero habaye kugenzurwa, itegeko n'ubundi riteganya ko umusoro utagaragajwe ngo unishyurwe ku gihe wishyurwa hagiyeho ibihano ndetse n'inyungu z'ubukererwe. Ibi rero biradufasha kumva mu by'ukuri kwigaragaza ku bushake ni iki. Kwigaragaza rero ku bushake ni uko umuntu ufite ibikorwa by'ubucuruzi asabwa kwigaragaza ku bushake hatabayeho igenzura, ku buryo iyo bigaragaye ko hari umusoro utaramenyekanishijwe ngo unishyurwe ku gihe gikwiriye, yishyura gusa uwo musoro, yewe niyo yaba amaze imyaka 2, 3, 4 kugera kuri 5 no hejuru ataramenyekanishije ngo anishyure uwo musoro, ntabwo ahanirwa kuba atarabikoze, ahubwo asabwa gusa kwishyura umusoro fatizo twita principal, noneho ntacibwe ibihano ndetse n'inyungu z'ubukererwe. Ukwigaragaza ku bushake rero tubyumva muri ubwo buryo. Birareba umuntu wese ukora imirimo y'ubucuruzi wanditse ku misoro y'imbere mu gihugu, ubwo turavuga umusoro ku nyongeragaciro, umusoro ku bihembo, umusoro ku nyungu, umusoro ku byaranguwe, ndetse n'imisoro y'inzego z'ibanze ku mitungo itimukanwa, imisoro y'igura y'inzego z'ibanze, aba nabo bararebwa mu by'ukuri n'iyi gahunda, bakaba bireba imisoro yagomba kumenyekanishwa ikakirwa ikanishyurwa mu gihe wenda cy'imyaka navuga ko ari ne ishize cyangwa sirenga guhera muri 2022 kumanura hasi bwo 2021, 2019, 2018 gutyo. Ni amahirwe adasanzwe yahawe abasora banditswe cyangwa se batanditswe ku musoro nyuma yo kwerekana ibimenyetso byose bifatika bijyanye n'imisoro itari yaramenyekanishijwe. Aya mahirwe aza rimwe, umuntu wese urebwa nayo atapfa gucikwa, azageza ku itariki 22 Kamena muri uyu mwaka turimo 2024 gusa. Mu by'ukuri ni amahirwe nk'uko wari ubivuze, ikigaragaza ko ari amahirwe nuko gifite n'igihe navuga ko ari kigufi cyane. Ni igihe ministre yatanze itangazo agaragaza yuko abantu bose bakwigaragaza guhera ku itariki ya 22 z'ukwa gatatu kugera kuri 22 z'ukwa gatandatu bakwigaragaza ku bushake yuko babona ziriya nyungu twavuze zijyanye no gusonerwa ibihano ndetse n'inyungu z'ubukererwe. Urabona rero ko hasigaye igihe kigufi. Icya mbere twabireberaho ni uko nyine ni igihe kigufi kimboneka rimwe, ni igihe gishobora kutazagaruka vuba, bityo rero mu by'ukuri akaba ari amahirwe abantu bacakira kugira ngo babyaze umusaruro. Nakubwira ko hari abantu kugeza uyu munsi bamaze kwitabira gahunda benshi cyane barenga 100, kandi ndetse bagiye bagaragaza n'imisoro batamenyekanishije ngo banishyure uko bikwiriye, barimo kubona aya mahirwe. Mu by'ukuri ni gahunda irimo kwitabirwa, tukaba tukangurira n'abataraza yuko igihe gisigaye atari kirekire cyane bakwitabira bakagana iyi gahunda. Usibye abantu bamaze kumenyeshwa yuko bazagenzurwa, bakaba bafite inyandiko ibamenyesha yuko bazagenzurwa yewe ku myaka runaka, niba bataramenyeshwa ko bazagenzurwa ku yindi myaka yabisigaye iyo bahe kwigaragaza, ariko kuri iyo myaka bamenyeshejwe ko bazagenzurwa n'iyo misoro bazagenzurwaho, ntabwo bemerewe mu by'ukuri kwigaragaza muri iyi gahunda. Ariko hari igihe bahabwa ko bazagenzurwa umusoro umwe, ibiri, uyindi igasigara, nta mpamvu yo kutigaragaza n'ubundi.
ni muri gahunda ikomeje gushyirwamo imbaraga yo gukora amavugurura anyuranye agamije gufasha abasora mu iyubahirizwa ry'inshingano zo gusora no kuzamura umuntu mu misoreshereze. Bamwe mu basora bishimiriye gahunda bashyiriweho bakiyemeza kuyubahiriza. Aya mahirwe Rwanda Revenue yatuzaniye aradufasha kujya gukora iki tegeko ridusaba nkaho ntakosa twigeze dukora. Urumva harimo nakantu kimpuhe. No buryo rero mbona buzagira kamaro abasora cyane cyane nkatwe dukora mu byamine mu byagaciro habamo byinshi bihindagurika no kuba ari sekiteri cyashya igenda yaguka bitewe nuko leta igenda ishyira imbaraga mu gufasha abacukuzi bafasha kwagura ibikorwa byabo rero hagenda hanabonekamo izo mbogamizi zaho wagiye ukora amakosa aho utagiye ibyibuka. Iyi gahunda rero Rwanda Revenue yatuzaniye iradufasha gufata aya mahirwe dusora amafaranga gusa twagombaga gusora nta manda ajeho nta bihano nta no kuvuga ngo Rwanda Revenue izazanya imitwirukeho ngo kuki wanze kumva. Twabyakire neza kuko ni inyungu kuri twebwe nitwe bifitiye n'umumaro cyane. Ni ibintu mbese twishimiye kuko niba hari aho twari kuzishyura ibihano byikubye birenze ni inyungu kuri twebwe kuko cyari igihombo kuri twe kuba twakwishyura ibirenze twakabaye twishyura. Ubwo nizo nyungu dufite kuba baduhamagaye nyine bakatumenyesha ko tugomba kubireba neza ibyo twa tutarakoze tukabigaragaza mbere y'uko twebwe badukorera igenzura. Ni gahunda igiye kudufasha nk'abacuruzi bari muri sekiteri ya mine cyangwa sekiteri y'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro kuko ibyo bihano n'izo nyungu bijyana byari kuzatudindiza n'andi mafaranga tuba dukwiye kongera gukoresha mu bikorwa byacu by'ubucukuzi ariko mu by'ukuri turamutse tuyatanze nk'ibihano n'inyungu zabyo biratudindiza bigatuma hari aho twifuzaga kugera tutageze. So nkabamamagara rero abacuruzi bose kugira uruhare mu iki gikorwa bakabikora ku bushake kugira ngo babone ko aya mahirwe igihugu cyaduhaye yo gukurirwaho ibihano by'ubukererwe ku misoro tutabaze neza n'inyungu bijyana. Reka tunabibutse kandi ko usora yemerewe no kwigaragaza nyuma y'ubusaze bw'ububasha bwo kugenzura, ni ukuvuga imyaka itanu nyuma y'igihe cy'isoreshwa kirebwa n'igenzura. Ubwo rero abahawe aya mahirwe ni mu yabyaza umusaruro igihe kitararenga. Nibyo, dusigaranye ukwezi kumwe kurengaho iminsi mikeya kugira ngo igahunda isozwe. Izasozwa ku matariki 22 z'ukwa gatandatu k'uyu mwaka. Ntabwo twabura gukangurira abantu bose badukurikiye kuba bakwisuzuma. Bashobora gusuzuma ahantu henshi hatandukanye, bashobora gusuzuma ibyo bacuruje, bashobora gucuruzuma imibare y'amastoki basigaranye, bashobora gusuzuma ibyatunze umwuga bagaragaje, bashobora gusuzuma ibihembo bagiye baha abantu, baba ari abakozi bakorera mu Rwanda cyangwa se badakorera mu Rwanda ariko bakora muri ibyo bigo. Bashobora gusuzuma ibintu byinshi mu by'ukuri bijyanye n'uburyo umusoro ku nyungu cyangwa se n'umusoro ku bihembo, umusoro ku nyongeragaciro barwa. Babona hari ikintu mu by'ukuri batekereza yuko n'ubundi igenzura n'iriza rizakibona, cyane cyane ko ubu ngubu tugeze mu gihe navuga cy'isesenguramakuru. Amakuru yose arasesengurwa kandi tubona amakuru menshi atandukanye. Uko rero bashobora gutekereza yuko hari amakuru amwe atagaragara cyangwa bitamenyekana, n'ubundi igihe tugeze mu by'ukuri kiratanga amahirwe make ku muntu kuba yakwihisha cyangwa se agatekereza yuko hari ibyo batazabona. Icyo gihe rero mu by'ukuri twabakangurira yuko basubira mu bitabo byabo bagasubira imibare yabo nk'uko bayizi, basanga hari ikintu kitamenyekanishijwe kikamenyekanishwa bakanishura imisoro ijyanye nabyo. Bityo rero bakabona aya mahirwe kandi bakabikora vuba tutaragera wenda kuri iriya tariki ya nyuma. Hari igihe abantu batekereza yuko bagana gahunda ari uko irimo kugana ku musozo, buryo igana ku musozo n'ubundi nk'uko mubizi sisiteme niyo tudekarariramo kandi irafunguye kugeza ubu. Ariko hari igihe abantu bageraho bakabyigana bose kuri sisiteme imwe, bikaba byatuma wenda hari uwacikwa n'amahirwe kubera ko sisiteme yahuriweho n'abantu benshi wenda ntimwemerere.
abafite imisoro itaramenyekanishijwe ijyanye n'umwaka wa 2023 bo ntibemerewe aya mahirwe. Ikigo cy'imisoro n'amahoro cyashyizeho uburyo bworohereza abasora abakeneye gukoresha aya mahirwe bigaragaza abanyura ku rubuga rw'ikigo cy'imisoro n'amahoro ari rwo wa@rra.gov.rw ahanditse ku kwigaragaza ku bushake. Abakeneye ibindi bisobanuro mwaduhamagara kuri telefoni itishyurwa ariyo 3304 cyangwa mukatwandikira ku mbuga nkoranyambaga z'ikigo cy'imisoro n'amahoro.